Na MTN. MTN, tubibutsa yuko uyu munsi nyuma y'iki kiganiro ndibuze kuba ndi kumwe n'umukozi wa MTN, turi buze kuganira ku ngingo iri buze kudufasha gukomeza kugira ibihe byiza na MTN. Hanyuma MTN yanadutumye kubabwira yuko nta muntu n'umwe ukwiye gucikwa, ahubwo ukwiye kugana service center za MTN ugakora SIM swap ya 4G ku buntu, ukanze *456*1#, hanyuma ukareba niba SIM card yawe ikoresha 4G, maze ukanda *356# ugure bundle nawe uryoherwe n'umuvuduko wa 4G. Hanyuma njyewe nitwa Turatsinze Bright, mbahaye ikaze mu kiganiro tugiye kubanamo na mugenzi wanjye Pascal Nyandwi, hanyuma atwerekeze mu nzira njyabukire, aho ari buze kuganira na bamwe mu Banyarwanda babashije kwiteza imbere, bamubwiye urugendo rw'iterambere ndetse n'amayeri dushobora gukoresha, hanyuma natwe tukitwa abakungu tugakirigita ifaranga. Pascal Nyandwi, umwanya ni uwanyu. Ahangaha rero twinjiye mu kiganiro Kazi ni Kazi. Ngiye kuri mikoro ni P7. Ikiganiro kitwerekeje mu karere ka Rwamagana, turi mu murenge wa Karenge, ni ku isantere neza y'i Karenge. Ahangaha rero haba hari abantu benshi bakora akazi gatandukanye. Hano duhuye n'umusore, umusore ndabona ari gukora imbabura, arambwira ati nanjye mfite ubuhamya nshobora guha abantu muri iki kiganiro Kazi ni Kazi, cyane ko ngo hari aho yavuye hari aho ageze. Reka rero twumve ubu buhamya bw'uyu musore muri iki kiganiro Kazi ni Kazi. Uraho wa musore we? Muraho neza. Amakuru? Amakuru ni meza. Ubundi nitwa Twizeyimana Focus, nkaba narahanze imbabura yitwa Indakemwa Cooking Stove bitewe n'ubuzima nabayemo. Ni ukuvuga ngo nabaye mu buzima bungoye bitewe no kurangiza ku ishuri simpite mbona akazi, byarangoye kuba natekereza nkaba nahanga ikintu nkumva ko ari ikintu gishobora kuba cyangira akamaro kandi kikagira na buri munyarwanda wese akamaro. Bisobanuye ko wowe wihangiye akazi cyangwa se wihangiye umurimo nk'uko dukunda kubivuga. Njye nihangiye umurimo. Aha tubwire rero ukuntu wageze kuri iki kintu cyo kwihangira umurimo. Uravuze uti narize, mbura akazi, ntekereza kwihangira umurimo. Ubundi wize iki? Wize amashuri angahe? Ubundi nize section ya informatique, nize amashuri 6 yisumbuye. Noneho nyuma yo kurangiza kwiga naje gukenera kuba nashaka akazi, aho nkashakiye nkakabura, ugasanga ni ikibazo, nka depoza wapi, nkasanga ntabwo biri kugenda neza. Ubundi njyewe nabaje kudepoza nk'ahantu nk'atatu, ariko kuko njye nagiye nkunda ibintu byo gukanika, nkumvisha ko nshobora kuba nagira igitekerezo nkaba nagikora kikaba cyakundwa n'abantu bose. Ndavuga nti nk'uko perezida wacu atugira inama yo kuba twakwihangira umurimo, nanjye reka ngerageze ndebe. Ubwo ibyo natekerezaga ndavuga nti reka mbishyire mu bikorwa ndebe ko bishoboka. Nibwo natangiye nkora utuntu tworoheje, ariko kugeza ubu ngubu urabona yuko ibintu ndimo nkora biri gushimwa n'abantu benshi. Watangiye ute rero? Aha niho hari ikibazo gikomeye, n'urubyiruko wenda rurangiza kwiga amashuri akavuga ati kugira ngo uzajye kwihangira umurimo, bisaba igishoro, bisaba ubundi bushobozi. Watangiye ute wowe? Ni ukuvuga ngo gutangira kwanjye natangiye ndi umuntu ushakisha udufaranga duke duke, ku buryo numvaga yuko nubwo naba mfite 2000 cyangwa 1000 ngomba kukibyazamo ikindi, kwa gukoresha imbaraga zanjye, ku buryo nakoze mpaka kwa kundi ushobora guhera ku 5000 cyangwa bingahe ugakora akazi n'imbaraga zawe, ariko ukaba ufite icyo ugamije, ufite intego, nta gupfusha ubusa amafaranga. Aha, wowe wahereye kuri angahe rero? Njye nahereye ku mafaranga atarenze 10,000, nkajya nkora uturimo tunsaba imbaraga, ariko nkadukora numva ko mfite ubushake, nkasevinga amafaranga yanjye, nkashakisha mpaka ngeze ku cyo nifuza. Ubuhamya nibwo dukeneye bwo gutangiza amafaranga makeya. Ubundi ngewe kubera ko nakundaga ibintu bya tekinike, natangiye nkanika amatelefone boro boro, nkajya ngenda nkegera abantu bakanika amaradiyo, amateleviziyo, kubera ko nari narize informatique, nkifashisha abo bantu kuko hari ibyo bafite bandusha, ariko kubera ubushake nkaba nababaza ibyo numva ntasobanukiwe bakanyigisha, ngenda mbimenya buhoro buhoro, nkagenda negera abafitemo ubushobozi cyane, nkagira uburyo mvugana nabo bakanyigisha, noneho nagira ibyo mfata nkajya mbikora, amafaranga avuyemo nkayabika buhoro buhoro. Cya gihangano ngiye nagiye ntekereza cyo kuba nahanga imbabura, kuko numvaga yuko ari ikintu kizakenerwa na buri muntu wese, ndavuga nti ibyo bintu bishobora kuba byazamfasha mu gihe kizaza. Bisobanuye ko wowe uri wa muntu wagiye hariya ku muhanda, abo tujya tubona mu masoko, bateye akameza bari gukanika amatelefone, ibi ngibi bisanzwe. Uko ubivuga niko biri. Natangiye gutyo, udufaranga maje kwiyuzuza amafaranga ageze nko mu 100,000, mpereye aho ngaho urumva byari bintwaye umwanya, ariko byanga bikunda ayo mafaranga maje kuyageraho, nibwo natangiye kugura udukoresho, ngenda nteranya utubabura. Buhoro buhoro ngera ku gitekerezo. Ese mbwira, ubwo byagutwaye igihe kingana iki? Urumva 10,000 nabikoresheje nko mu gihe wenda cy'umwaka, nari maje kugera 100,000, kuko urumva ikintu cya mbere ni ukudacika intege. Iyo uri gukora amafaranga, niba wakoreye 2000 cyangwa se 1000 kandi ukaba ukeneye ko urarya, byanga bikunda ugomba no kugerayo usevinga, ukirinda aho gusesagura. Abambonaga bo, byanga bikunda ntiwamenya icyo umuntu aba atekereza. Gusa njyewe icyo ntekereza ni uko icyo ukunda uba ugomba no kugiharanira, kabone n'ubwo cyaba ari ikintu kizakwambika ubusa, ariko byanga bikunda icyo ushaka ugomba kukigeraho, ariko utiyandaritse. Aha tumaze kubona rero ko rero watangije 10,000, hanyuma mu gihe cy'umwaka uba ugeze ku 100,000. 100,000 rero ikintu byamariye, kuko urumva ibyo nize nabikubwiye ni computer science, ariko nkaba mfite ibyo mpanga mu mutwe wanjye njye mba ntarasohora, ariko ari ibitekerezo mba mfite. Ibyo nashishikariza abantu ni ukuvuga ngo gutinyuka kuba wakora ikintu kikurimo. Noneho ikintu njyewe ayo mafaranga yamariye, urumva nakoze mfite intego, njye nari narabiteguye, ngenda mbitegura buhoro buhoro. Nimba ibyo 100,000 nari mbibonye, hari harimo kuba nafata amafaranga nkagura fer métallique, ibati rya métallique, nkaba nakwinjira mu babumbyi, nkagira ibitekerezo ngiye mbaha bitewe n'ibyo ngiye ntekereza, nkaba nakwinjira mu basuderi, nkamuha formule y'icyo nshaka akansohorera. Buhoro buhoro, bitewe na technique zanjye, mbasha gufata cya gitekerezo ngiye kindimo na formule mfite, nindangiza mbe nakora ikintu buri muntu wese aba yakenera kuba yakoresha kandi gifite design nziza. Urumva wari ufite ibitekerezo mu mutwe, ariko nanone uvuga uti ngomba gutera imbere, ariko wareba amafaranga ufite wa mugani mu mufuka ugasanga ni makeya. Ni ukuvuga ngo urumva icyo gihe nahise mfata umwanzuro wo kuba nagura ibyo bikoresho. Ngewe ibyo natekereje, urumva nari narabikoreye na devis, mbasha gukora akababura gatoya gaciriritse, mbona yuko katantwaye ibishoro byinshi. Ngerageza nyine ndagakora, akababura karakundwa. Mbese nayikoze mbona yuko ariyo nikorera, kuko mbere na mbere nyikora nari umunyeshuri, nari ndi kurangiza segonderi. Noneho ubwo nyuma yo kwiga, urumva nakubwiye ko na depoje igitekerezo, kuko cyari cyamaje kuza, ndavuga nti reka ngerageze bwa buryo nigezemo kugerageza uko nabikoze, nongere ngerageze ndebe. Ubwo nkora imbabura ya mbere, maje kuyikora, abantu bose bayibonye barayikunze, baravuga ati imbabura wayitekereje ute? Dukorere natwe. Umuntu wa mbere nakoreye yanzaniye abakiriya nka batanu. Buhoro buhoro bituma abantu babikunda, nzamuka gutyo, ngenda nkora imbabura, umuntu aza ambwira ati nawe ndashaka nk'iyo wakoreye kwa runaka. Buhoro buhoro none urabona ko noneho nagiye nameriyora, nakoze imbabura zisobanutse cyane. Urumva bwa mbere iyo ugiye gukora ikintu cy'igihangano, ntabwo ukora icyiza nk'uko wakora waramaje kumenyera. Nakoze imbabura nyikora bitewe n'ibitekerezo nayo mfite n'abo ndi gutoza, byaje bimeze nabi, ariko igitekerezo kuko nayo nkifite, namaje no kumenya formule, yaje ikora ibyo nshaka ko ikora. Ikindi kiba gisigaye ni design. Umuntu wize rero ugiye gukora imbabura, ibintu bitandukanye nanone, nuko abantu bajya babitekereza bati umuntu wize aba agomba byanze bikunze gukora akazi kakandi kamwubahisha, yambara ipantaro n'ishati biteye ipasi n'urukweto ruhanaguye, akagenda akajya hariya akicara mu biro, ahembwa amafaranga menshi. Noneho ugiye mu mbabura, imbabura wirirwa wirukankana ku isoko, kandi warize amashuri yawe. Ubundi mbabura iki, igitekerezo ufite ugomba kugiha agaciro bitewe n'uko ubona cyazakugira akamaro ejo hazaza. Impamvu natekereje imbabura ntabwo ari uko nyobeye yuko ari ikintu bashobora kuba banseka bavuga ati uyu muntu yize amashuri, yize computer science, yakagombye kuba yicara mu biro, yicara kuri computer, imbere ya mudasobwa nyine, imbere ya mashini aho ngaho. Ariko byanga bikunda no kujya mu ishuri uba utekereza yuko ari ugushaka ejo hawe hazaza heza. Noneho rero njyewe gushaka ejo hanjye hazaza ni ifaranga nkeneye. Kuva ari ifaranga nkeneye, ngomba gushaka uburyo ki nkora ikintu kimpesha agaciro mu bantu. Natekereje ko ngomba kubanza nashaka amafaranga, nyuma bikanteza imbere ejo hazaza. Bivuze ngo nta mpamvu yo kuvuga ngo uriya ngo yize amashuri yagiye mu mbabura. Wowe icyo ushaka ni amafaranga byanze bikunze. Uwabikubonamo uwo ari we wese, icyo yavuga icyo ari cyo cyose, wowe turavuga tuti kazi ni kazi. Ubundi akazi kose uko kaba kameze ugomba kuba wakora, agapfa kuba kakwinjiriza, keretse iyo kaba ari akazi kabi gashobora kuguteranya n'abantu. Hanyuma rero tujye. Kuri aka kazi kawe k'imbabura byaje kuzamuka bite? Mu by'ukuri hari abantu benshi bakora imbabura, ariko ngira ngo tugize amahirwe turakubona wowe uzirimo kandi warize, uri gukora imbabura warize. Abenshi twagiye wenda tubona ni abantu batagize amahirwe yo kwiga babigiyemo, ariko wowe akarusho karimo ni ukuba ushobora kuba ni uko wageze mu ishuri. Kuba narageze mu ishuri rero ni ibintu bimfasha cyane. Urabona mu ishuri umuntu yigiramo byinshi, birumvikana, hari ikinyabupfura, hari ukumenya kwitwara neza mu bantu, icyo ni icya mbere. Ikindi no kuba ibintu ugomba gukora ugomba gutekereza mbere na mbere, ukareba ukavuga uti ibi bintu nta ngiye gukora bifite ubuziranenge cyangwa se nta muntu bishobora kuba byateza ikibazo. Ibyo ngibyo ukabimenya, warangiza ukanakurikirana ukavuga uti ese ibyo bintu bifite garanti ku buryo umuntu uzatwara ikintu atazagira ikibazo? Ibyo nabyo bikaba ari ibintu bya mbere. Ukagira ubunyangamugayo mu byo ukora, ukagirira n'abakiriya bawe ubunyangamugayo, noneho umuntu nimba atwaye ikintu atazaza ari kuvuga ati wa muntu yarampangitse ibiki n'ibiki. Shaka ibikoresho bifatika, uhereze umuntu ikintu gikomeye kitazapfa ejo buri kanya ngo ibintu byapfuye ibiki n'ibiki. Ugura ibikoresho bifatika, noneho ukorera abantu ibintu atari bya bindi byo kwahangika ngo ni uko ushaka amafaranga. Iyo ukunda amafaranga kurusha akazi nta nyungu ugeraho. Aha dusubire rero mu mbabura zawe. Ahangaha tugiye kureba uburyo wagiye uzamuka. Tubwiye ko wakoze imbabura ya mbere, ugerageza nawe uri kuvuga uti ibi bintu bishobora kuzampa amafaranga. Icyo wari ugamije nyine n'amafaranga, amafaranga warayabonye, byagenze bite? Oh, amafaranga birumvikana, icyo umuntu aba ashaka ni amafaranga. Amafaranga narayabonye nkurikije icyo nari nkeneye, ni ukuba umuntu uhanze ikintu akagishyira hanze kigakundwa. Naragihanze ngishyira hanze kirakundwa, kimaze gukundwa icyo nashatse ni ukugira ngo mfate umwanzuro w'ikintu cyanjye. Nimba leta ivuga iti turwanye turengere ibidukikije tugabanye ibicanwa, ndashaka kumenya ni iyo mbabura yanjye nzayikora nte kugira ngo igabanye ibicanwa. Icyo nakigezeho ku buryo imbabura yanjye iragabanya ibicanwa ku rugero rwa 70%. Ni imbabura iba ibasha gukoresha inshenga z'amakara ikazikoresha igihe kinini cyane, ku buryo ibigabanya, iyo tubaze neza dusanga igabanya ibicanwa ku rugero rwa 70%. Ariko reka tuzijyemo, ndabona ziri na hano. Dore nk'iyi ngiyi, aha, ndabona ari imbabura nini, aha, nk'iyi ngiyi. Hari urabona nkora ubwoko butandukanye, mbasha gukorera mu rugo, iyo mu rugo umuntu atekaho, izicomekwa ku muriro zikoresha umuriro mukeya, nk'umuriro wa 500 ibishobora kuwukoresha nko mu mezi 3, bitewe n'uko itwara ungana n'uwo telefone itwara icaginze. Ah, ka tujye nko kuri iyi, bimeze biti iyi? Urabona iyo ni icyokezo cya burusheti ikoreshwa mu tubari, ifite n'umwanya wo gutekaho isafuriya. Ni ukuvuga ngo uba ushobora kujya mu kabari kakira abakiriya benshi, umuntu wakoreshaga umufuka mu minsi 2 cyangwa 3 akaba yakoresha umufuka w'inshenga kandi yaguze make akaba yawukoresha nk'ukwezi kose, kuko aba yakoresheje udukara duke kandi tw'uducenga, bya bindi abandi bamena, bya bindi bitagira akamaro. Icyo dushaka nyine ni amafaranga, nk'uko ntawe bivuga ko ari amafaranga ushaka. Uravuga uti ni amafaranga nshaka, natwe nicyo ahangaha tugiye gutindaho cyane. Nk'iyi mbabura uyigurisha ngaho ubu ngubu? Iyi mbabura nyigurisha 75,000. Iba yatwaye angahe se, kugira ngo twumve ko harimo inyungu? Waravuze uti icyo nshaka ni amafaranga, wewe wavuze uti nize amashuri yanjye, mu mutwe nyine iyo umuntu yiga aba azi ko azakira, azakora akazi keza, abona akazi kamuhemba. Nawe uravuga uti ngomba kwihangira akazi kampemba, kimwe n'undi muntu wese uduteze amatwi muri iki kiganiro Kazi ni Kazi aba atekereza kwihangira akazi, ariko ako kazi kakaba ari akazi nyine kazana amafaranga. Urumva iyi mbabura ndayikora ikaba yatwaye amafaranga. Hari ibyuma ngura, urabona ikoze muri métallique zikomeye, ikaba ifite ibumba riyirinda kuba za métallique zahura n'umuriro zikaba zakwangirika, ikaba ifite amaguru yayo bacomekamo ikazamuka ikaba igera hejuru, ikagira installation y'amashanyarazi. Ubundi itwara 65,000, nanjye nkungukamo 10,000. 10 gusa? Aribyo ugendereye? Ariko amafaranga akunda akaboneka. Ririya bumba niho uryikorera biriya byose, kugira nk'umuntu wize ukaba uri muri ibi bintu by'isudira, ugira gute, ushyiramo ibibumba? Izi mbabura zanjye zatumye ntekereza kure cyane, ku buryo nahaye akazi abantu, nahaye akazi ababumbyi, mpa akazi abasuderi, mpa akazi abasiga amarangi. Urabona ko izi natanga n'akazi. Bisobanuye ko wowe wavuye kuri cya kintu cyo gukora wenyine, watangiye kwagura ibikorwa uha n'abandi akazi. N'abandi akazi. Muri bya 100,000 mu by'ukuri. Winjije ahangaha bya 100,000 nabyo bikuye ku isoko, bikuye ku muhanda, gukanika mu telefone twa tundi batubwiraga, ukimara kurangiza kwiga. Nkimara kurangiza kwiga, ariko urabona ko nabashije guha akazi abantu, hari abasuderi, hari ababumbyi, abo bose mbatangira mituweli, bameze neza, nta kibazo. Amafaranga se yagiye aboneka? Ahangaha kiba kigendeye nyine ni cash. Amafaranga araboneka, birumvikana. Ndabona hari n'izindi mbabura. Iriya nini yiruta cyane, ikoreshwa mu maresitora. Urumva nabo ni abantu bakenera gukoresha inkwi, bakenera gukoresha amakara, ariko iyo abonye ikintu kizamugabanyiriza ibicanwa ku rugero rwa 70%, arunguka cyane. Nimba washoraga 100,000 mu kwezi by'ibicanwa, ugashora ibihumbi mirongo ingahe, 30 byonyine, urumva uba uri mu nyungu nyinshi cyane. Niyo mpamvu nagiye ku rugero rwose, ubu ngiye kwinjira muri gahunda z'ibigo by'amashuri, ku buryo nzajya ndakorera ikigo cy'amashuri ishyiga rizajyamo umuvero yose. Uri umuntu wihangiye umurimo, birumvikana, ariko se ibi bintu byo kuvuga ngo ugiye kwinjira mu bigo by'amashuri? Ni ukuvuga ngo uko ntekereza yuko nahanze akantu gatoya kagashoboka, kuko n'ibindi nabihanze ntawe ngishije inama, ngomba n'ubundi kubyigaho nkareba buryo ki ngomba kubikora kandi bigashoboka. Ubundi nta kuntu ushobora kugira igitekerezo kiri technique ukakigerageza ukabona kirakunze, n'icyisumbuyeho kirashoboka. Yewe, uko natekereje kuba nakora imbabura ntoya, niko n'inini numva yuko yashoboka. Nimba ducana amakara makeya yuzuye agakombe akaba yahisha ibiryo, kandi twakagombye kuba dukoresheje amakara wenda ya 200 agahisha ibishyimbo, none turimo turakoresha amakara atarengeje igiceri cya 50, icyo gihe birashoboka yuko n'ibintu byinshi nshobora kubigabanyiriza ibicanwa, kuko iyi mbabura yanjye uburyo ikoramo ngira ngo wabibonye, ni amashanyarazi n'inshenga z'amakara. Ni ukuvuga ngo icyo gihe nshobora no kuba nafata izo mbabura za muvero zino nini cyane, nkahimba buryo ki nazo zishobora kuba zakoresha amashanyarazi n'inshenga z'amakara, kandi ntihagende umuriro mwinshi, ndetse ntihagende n'izo nshenga z'amakara nyinshi, cyangwa se n'izo nkwi zikaba zajyamo, kuko nazo zikagabanya ibicanwa kandi n'inkwi wazikoresheje. Ariko se uratekereza kuzabikora gute mu bigo by'amashuri? Ngira ngo ni ibintu uri gukora ushakisha amafaranga, birumvikana. Turi mu kiganiro kazi ni kazi, ni cash, birumvikana, ariko kandi uravuga uti bifite n'icyo bizamarira wenda abantu mu kugabanya ibicanwa, ariko nawe ukinjiza cash. Byanga bikunda, urumva harimo igishoro gifatika. Navuga ko kuva natangira gukora n'ubu nkiri mu gishoro, ntago ndafata inyungu, kuko ayo mbonye yose ndashora bitewe n'ibitekerezo mba nahanze. Umunsi ku wundi mba ndi guhanga. Ngira ngo wabibonye, nagiye nkwereka processus y'uko nagiye mpanga icya mbere, icya kabiri, icya gatatu, majije guhanga ibintu birenze bitandatu. Ni ukuvuga ngo uko ntekereje ikintu nkumva ko gishoboka, mba ngomba no kukigerageza. Nakigerageza nabona giciyemo, tayari ubwo nkumva yuko byatunganye. Abo bantu batangiye kuvuga bati: "Uwo musore katubwira ngo aracyari mu gishoro, aracyari gukoresha igishoro, inyungu ntayarabona, inyungu izaza ryari?" Byanga bikunda, ntago wavuga yuko wenda sinavuga ko ari igishoro gusa, n'inyungu iraza, ariko ntago nagira igitekerezo numva ko kizanteza imbere ngo ndeke kugikora, ngomba kugikora. Ubwo ya nyungu wabonye nayo uhita uyishyira mu gishoro, nayo ikaba ihindutse igishoro. Urumva urwego mba narindiho ruba rwiyongera narwo, kuko gukora ni ugushora. Ntago gukora umara gushora ibintu wabona amafaranga ukuyemo ukiyicarira. Ntago ugomba kwicara, ahubwo urakomeza ugashora ukazamuka. Ubundi nta mukire w'amafaranga ubaho, kuvuga ngo amafaranga ngo byarangiye, ngo namaze kubona amafaranga, urakomeza ugakora. Ngira ngo hari uyabona akavuga ati aya ngaya, akajya akora hano inyuma kuri wa mufuka w'inyuma, akavuga ati aya ngaya, agaseka akavuga ati arahagije. Ati arahagije. Oya, ntago nta mafaranga ahagije abaho, ahubwo igihagije ni ukubona ubonye amafaranga agukemurira ikibazo, ukabona ufite amahoro, nta kibazo, icyo wifuza wakigezeho. Hanyuma ko watubwiye ko wahereye ku 100,000 winjira mu bintu byo gukora imbabura, abantu rimwe na rimwe baguseka bati biriya bintu agiyemo, umuntu wize amashuri n'ibiki, ubu igishoro ugezeho ubu ni angahe? Kuko watubwiye ko iyo ugenda wunguka akubera igishoro. Urumva uburyo natangiye ni uburyo butangaje, kuba umuntu yatekereza ikintu atazi yuko kizanunguka, agatangira kugenda ngura amabati hirya no hino, ibintu bimeze ukuntu nkaterateranya hakavamo akantu. Ariko noneho kugeza ubu ngubu nabashije kuba nahimba ibintu biragaragara, biranakundwa, ngiye mu ma expo, ngira nte, ubu ngubu majije kugera ahantu nka hatatu mbasha gushyira ibintu byanjye bikagurwa mu gihugu, nk'ahantu bita i Rwamagana mu mujyi, ahantu bita i Kinyinya mu mujyi wa Kigali, ndetse n'ahangaha i Karenge. Urumva ahantu hatatu hose, ku muntu watangiye gutyo ni ibintu wumva ko ari ibintu bifatika. Hanyuma hari n'iyindi mbabura nabonye, iriho amakaro. Iriya yo wayitekereje gute? Oh, iriya mbabura ukuntu Ni bya bindi byo kugenda ushora, ushora, ushora. Mbese urabona iyo uko ugenda ukora ibintu, abantu baza babishima, baravuga ati: "Njyewe ndumva nifuza yuko wazankorera ibintu byubakiye mu rugo iwanjye." Nkabwira nti: "Ibyo ngibyo ni igitekerezo cyose ufite ushobora kukingezaho, bitewe n'ibicanwa ukoresha cyangwa se bitewe n'uko wifuza ko tubikora, noneho njyewe nkagukorera ibintu bigendanye n'icyifuzo cyawe." Ubwo nibwo natekereje ko amakaro ari ikintu kinoroha kugihanagura, umuntu akaba yakorera isuku mu rugo iwe. Noneho ubwo mba ngiye kuba nakubakira umuntu rondereza itimukanwa nyine, urabyumva, noneho ku buryo nayubatse mu rugo iwe, ifite amashyiga ane nk'uko wabibonye, ikaba inabika umuriro, umuriro waba yawubuze ikaba yakomeza igakora nta kibazo. Akaba ari rondereza yubatse mu makaro nyine ubasha guhanagura, kandi zigira volume, ugabanya umuriro ugateka uko ushaka. None se iriya wikorera ngahe? Kuri bya bindi nyine watubwiye uti: "Amafaranga ngiye mbonye yose ni igishoro, nta nyungu ndabona, ni igishoro ngenda nshyiramo, sinzi igihe uzabonera inyungu." Ariko ubwo uzagenda ushora nyine, byanze bikunze nk'uko wabivuze, nta mafaranga abaho menshi. Icyangombwa ni ukubona agukemurira ibibazo bya buri munsi uhura nabyo. Natwe nicyo dushaka hano, ko buri muntu wese uduteze amatwi yagera aho abona amafaranga amukemurira ibibazo bya buri munsi, buri munsi. Kuvuga ati: "Abandi amafaranga bayakura hehe?" Agahanga, agatekereza. Ni ukuvuga ngo ubu ngubu ikintu ntekereza, nk'uko wabonye iriya rondereza nayikoze, ni ibishoro byo. Hari ukuntu ngenda umuntu akaba avance, kubera ko aba yabonye ibindi bintu mba narakoze, akavuga ati: "Ibi bintu ni byiza, nkoreye ibi ngibi byagenda neza." Ni ukuvuga ngo icyo gihe nanjye ni bwa bunyangamugayo, gukora ibintu mbishaka kandi nkabikora neza, noneho ku buryo mba mvuga nti: "Ibi bintu nimbyibuka mu rugo rw'umuntu bizagabanya ibicanwa nk'uko nabimubwiye ko kasange nibyo." Icyo gihe bituma mbona abakiriya benshi, umuntu akaza yishimye, akavuga ati: "Ngenda ndashaka unkorere ibintu bimeze gutya na gutya." Ese ibi bintu uko numvise bisaba amafaranga menshi, hari umuntu utangiye kwibaza ati: "Ibyo ni bya 100,000 yagiye abyaza, ibyo bishoro, ibyo bishoro, ibyo bishoro, bikagenda biba ibishoro mpaka kugeza kuri uyu munota." Urumva, nimba nari mfite 100,000, nkabishora, nkabibyaza amafaranga 150,000 biri mu bikorwa, wenda nkaba nsevinze 50,000, bya 50,000 nzabikoresha ikindi, buhoro buhoro bigende bizamuka, amafaranga usange ari mu bikorwa, ku buryo uzasanga ufite ibintu by'ibikoresho nk'ibya miliyoni nka zingahe, kandi nyamara waratangije 100,000 byonyine. Ariko aha hantu uzi ko harimo ibanga burya? Birumvikana. Burya hari imvugo Abanyarwanda bavuga ngo: "Abatabizi bitwa no kutabimenya." Nicyo bisobanuye. Ni ukuvuga ngo amafaranga makeya uyabyaza andi makeya, ayo makeya uyabyaje ayo ngayo wungutseho, ukongera nanone ntuyarye, ukongera ukayabyaza andi. Birumvikana. None se ukazarya ryari? Byanga bikunda, nubwo wakora bimeze bite, urumva uburya n'ubundi burya wese, nimba wungutse 100,000 ukaryamo 10,000, usigaranye 90. 90 wenda harimo inyungu, wari washoye wenda 70,000, ubwo urumva uba udafitemo inyungu y'20,000 se. Hanyuma iyi mbabura nabonye, ya yindi, iyi ngiyi nyine ukorera mu rugo rw'umuntu, itimukanwa, iyo buriya uyubakira angahe? Bo, hariyo nubakira 300,000, hariyo nubakira 200,000, hari n'iyo nubakira 500,000. Ariko numva harimo n'ibifaranga byinshi. Urumva ni ibintu by'ibisirimu mbese, hahandi umuntu akambwira ati: "Nkorera ibintu by'amakaro mu rugo iwanjye, ibintu nzajya ngenda nkahanagura," ukaba ubona yuko mu gikoni harasa no muri salo. Kazi ni kazi kabisa. Uri umuntu warangije kujya muri ibyo bintu, ya diporome yawe iri hariya warayibagiwe. Kabisa, ni ukuvuga ngo ibintu ntangiye kuba natekereza ni ukuba ngira ngo nabikubwiye ko ngiye gutangira kwiga système yo guhindurira ibigo by'amashuri uburyo bazacana, nkahimba amafuru y'imigati cyangwa se amafuru yimukanwa, umuturage akajya agura ifuru akayitereka iwe mu rugo, akaba yashyiramo ifi akayivanamo yahiye, ibintu nk'ibyo. Ndumva uri umuntu wiyemeje mu mbabura mpaka. Iby'amashuri wize byo bya mudasobwa wabyibagiwe, wahinduye, wagiye mu mbabura. Oya, si n'ibyo byonyine, ngira ngo wabibonye n'aho mba ndi ko nkanika n'amateleviziyo, byose ndakora. Nabonye ufite ibintu hano urimo ukanika, ugira gute, nanjye niyo mpamvu ninjiye hano nkavuga nti: "Kazi ni kazi kweli." Kazi ni kazi. Avuga ni ubuhamya bw'uyu mugabo, ntabwo nagenda musize, ntabwo byashoboka. Ni ukuvuga ngo urabona uko ntekereza, njye ntekereza yuko umuntu wese wiyumvamo tekinike iyo ari yo yose, niko nimba ayikunda agomba kugerageza agakora, kuko njye icyo ntekereza kuba nakora cyose nshyiramo ubwenge bwanjye n'imbaraga zanjye, nkavuga nti: "Nimba hari ufite icyo andusha muri tekinike, ngomba kumwegera nkagira icyo mukuraho." Ariko hari ikintu nigeze kukubaza: ubu igishoro nangahe? Ariko niba ushobora kuyamenya, ubwo turagira ngo twumve ese uyu muntu ageze hehe? Ba bantu bibaza bati: "Ni ibihe bikorwa bifatika amaze kugeraho kubera gutekereza icyo kintu cyo kuvuga ngo nubwo nize segonderi, ndajya kubumba imbabura, ndajya gukora imbabura, nibagirwe ya mashuri nize, nibagirwe ya mudasobwa nakagombye kuba nicaye imbere, njye gukora imbabura. Icyo nshaka ni amafaranga byanze bikunze"? Ubundi igishoro kiruta ibindi byose ntabwo ari amafaranga. Igishoro kiruta ibindi byose ni ubwumvikane mu bantu ugiye kuba wakorana nabo igitekerezo wagize. Tuvuge nimba urugero ugiye kuba wakora izo mbabura, byanga bikunda ntabwo uzayikora wenyine nk'umuntu wize. Tuvuge ngewe nize computer science, ntabwo ndi umusuderi. Ngomba kubanza nagira abasuderi mbi inshuti nabo kugira ngo tubanze twungurane igitekerezo cy'icyo twakora. Njye ndi umuhanzi, nahanze ikintu runaka, njye ngomba kugisohora kubera ko hari abo nifatishishije, abo babumbyi tube twakora mu bumwe, noneho igitekerezo nagize nyihuze n'icye, tubashe kuba twagira ikintu dukora gifatika. Aha, umaze kutubwira rero aho ugeze, ndatekereza ni ahantu abantu benshi bashobora kubyumva bakikanga, akavuga ati: "Umuntu wize segonderi akaba ari mu mbabura n'ibiki?" Ariko twebwe turavuga tuti: "Kazi ni kazi." Ubu ejo hawe urahatekereza gute? Ni icyo upanga mu mutwe wawe ubu ngubu? Icyo mpanga ni ukuba nakora nk'uruganda rw'imbabura. Mba kuko mfite uruganda, umuntu wese azaturuka hehe na hehe akaza akarangura, noneho agatwara imodoka yuzuye imbabura, akagenda agacuruza mu bihugu byo hanze, kuko ntabwo ari Abanyarwanda bonyine bakeneye ibi bintu. Maje kugurirwa n'abantu bo mu bihugu bitandukanye, nk'Abagande baranguriye, Abatanzaniya barangurira, n'Abarundi. Ni ukuvuga ngo wowe ugiye gushinga uruganda rw'imbabura? Njye numva ko narushinga bitewe n'ubushobozi wenda bukiri hasi ukurikije ibikorwa ndi gukora. Nakubwiye ko mpora mu bishoro, ntarabona inyungu kubera ko ntabashije kuba nafata amafaranga aziye hamwe ngo mbe nagura ibikoresho mbona bimbangamira kuba ntabifite mu buzima. Nakabaye narakoze uruganda. Twajyaga twumva inganda zisanzwe zindi zikora amasabune, zikora akawunga, zikora iki, zikora amasafuriya, zikora matera. Ntabwo twari twakumvise uruganda rukora imbabura. Urumva nyine uruganda ni ukuba ibintu bishobora gukorerwa ahantu ari byinshi cyane bifatika, bikaboneka mu buryo bworoshye. Kazi ni kazi kabisa. 100,000 watangiriyeho winjira mu mbabura, nabyo ubikuye mu gukarika amatelefone, bigiye gutuma ukora uruganda. Byanga bikunda nibyo nteganya, ariko nzabigeraho byanga bikunda. Ubundi iyo uteganya ikintu ukumva unagikunze, ushobora kukigeraho. Uvuga ngo ikindi kintu nabashije kuba nakora ntababwiyeho ni nagabanyirije ibicanwa abantu bakoresha bakora amandazi. Hari abantu baba bafite inganda z'amandazi, abo bakoresha inkwi nyinshi cyane, kandi muri gahunda y'igihugu turashaka kugabanya ibicanwa. Noneho rero nanjye mba nshaka kugendana n'ibyo igihugu gishaka. Aba b'inzengero z'inzoga nabo bakoresha inkwi nyinshi, gukaranga ibintu by'imbetezi, guteka imitobe. Abo ngabo bose basigaye bankenera ku bintu bijyanye no kuba bateka imitobe, bakaranga amasaka. Ni bavuga ngo bagenzi bawe b'inganda, numva uvuga uruganda rw'amandazi cyane, kuko baratubwiye ko ugiye gushinga uruganda rw'imbabura hano i Karenge. Sindakigeraho kubera ubushobozi, ariko byanga bikunda ni indoto zanjye. Reka tukwifurize rero uruganda rw'imbabura kuzarushinga hano i Karenge, tuzumve hano i Karenge uruganda rw'imbabura. Imana nibidufashamo bizacamo. Hanyuma hari abantu baduteze amatwi batangiye kwibaza bati: "Natwe umuntu yatugira inama, ashobora kuba yarize segonderi nk'uko yayize, ashobora kuba yarize kaminuza, ariko akumva nawe gukora imbabura yabinyuramo nk'uko wabinyuzemo, hanyuma bikamubyarira amafaranga, bikamubyarira isoko yo kubara amafaranga menshi." Cyangwa wamuha nimero za telefone, nta kibazo. Nimero zanjye, Tigo nkoresha 0722722727. MTN nkakoresha 0783567398. Hari benshi baba bakenera inama z'ukuntu bakora bakabona amafaranga, cyane ko nawe umaze kubara mu mamiliyoni. Numvise izi mbabura mu by'ukuri, niyo mpamvu nagiye nzikubazaho nshaka kumenya ibyazo. Numvise ari imbabura mu by'ukuri ziguha amafaranga menshi. Birumvikana, umuntu aba agenda yagura ibikorwa nk'uko nabikubwiye, bimaze kungeza wenda ku bikorwa bihagaze nka miliyoni 4 wenda. Urumva guturuka ku 100,000 kuba wagera muri miliyoni 4 ni sawa cyane, urumva ko Mu minsi iri imbere izo miliyoni 4 nazo urazishora mu ruganda, nazo zibyare izindi enye z'umunani, umunani uzishore zibyare cumi na zingahe, cyane ko watubwiye ko inyungu yawe uhita uyohereza mu gishoro. Birumvikana. Kazi ni kazi. Murakoze cyane. Aha reka tumureke rero, uyu nguyu tumusanze i Karenge, ahangaha ni mu karere ka Rwamagana, ariko arakubwiye ati njyewe narize, niga segonderi. Yakubwiye ko yize ibijyanye no gukora za mudasobwa no kuzikoresha, hanyuma.